ubuzimagaje Kristo ushingiye ku mwuka we ibindi byose nawe abikora nkuko abandi babikora ariko mwuka wara ni wo utuza ni ushyira ubuzima muri twe bigatuma nashye umutima urambwira ngo ibira bitahana he ndazamuka ngeze ku irebero umutima urambwira ngo niba ngeze ukabivuga barakwica nuko ndagenda njya hirya njya mu ishyamba ryari kandi umusirikare duhuye kumva kandi ndimo ndagira ngo umutima ukambwira ngo ibyo ni ibiki bigira akarama nkongera nkitonda ariko bagashyushye bagasenga nkajya kubwira ngo turaje ushaka gukurikira inyigisho zose zabayeho ni kuri Kunda Ubwenge TV ko byose abari kuri telefone n'abari nubwo waba he uragikurikirana ujye kuyamera uyu ni umushahara wa mbere turagenda tugeze mu kabari tubaturishe baduha amapirimusi nanjye yajya ndayifata nyirifata numva ijwi rimbwiye ngo gucizira mu mazi menshi kubasha kuvuga iminwa ina inyuma zaho ziravuguza ndu cyari cyuzuyemo amagufwa anzengurukana aho yayakikije hose maze mbona ari menshi cyane muri icyo kibaya kandi yari yarumye rwose maze arambaza ati mwana w'umuntu mbese amagufwa yabasha gusubira kubaho ngo yagira gute yabasha gusubira kubaho ndamusubiza ni mwami uwiteka ni wowe ubizi arongera arambwira ati hanurira aya magufwa maze uyabwira uti yewe mwa magufwa yumye mwe nimwumve ijambo ry'uwiteka uku ni ko umwami w'iteka abwira aya magufwa ngo dore ngiye kubashyiramo umwuka ngo mubeho haleluya nta mwuka nta kubaho nta mwuka nta buzima imana ishimwe cyane haleluya uyahanuru yabwire ngo uti yewe mwa magufwa yumye mwe nimwumve ijambo ry'uwiteka ko ni ko umwami w'iteka abwira aya magufwa ngo dore ngiye kubashyiramo umwuka ngo mubeho ngiye kubateraho imitsi mbakwizeho inyama kandi mbatwikirize uruhu mbashyiremo umwuka mubone kubaho mumenye yuko ndi uwiteka nuko mpanura uko nategetswe ngihanura habaho guhinda mbona isi tigita amagufwa araterana igufwa risanga irindi ryaryo nuko nitegereje mbona imitsi iyafasheho maze inyama ziyameraho byoroswa uruhu ariko nta mwuka wari ubirimo maze arambwira ati murongo wa cyenda niho tugeze hanurira umuyaga uhanure mwana w'umuntu maze ubwire umuyaga uti uku ni ko umwami w'iteka avuga ngo uturuke mu birere bine wa mwuka we uhuhe muri iyo mirambo kugira ngo ibeho nuko manura uko yantegetse maze umwuka uyinjiramo nuko ibaho ihagarara ku maguru yayo yiremamo inteko nyinshi cyane amen oh haleluya utuma bibaho ni umwuka nta mwuka nta buzima nta mwuka nta kubaho imana ishimwe cyane haba mu mubiri haba no mu mwuka mu mubiri umwuka iyo uheze iyo umuntu ari muri koma haba hari ako gakeka kiza iyo gaciye baravuga ngo birarangiye ariko gakiza niyo kaba gatera ari gatoya iyo bitari byarangiye kandi iyo gakiriho niyo kaba ari gatoya haba hari ibyiringiro by'uko uwo muntu yabaho haleluya niba hakiri na gatoya humura hari ibyiringiro by'uko waba asigiwe soma haleluya imana ishimwe cyane
kandi nuko namuka nta buzima ubuzima bwo kuba ntibwashoboka hatari umwuka wera hatari umwuka wera ntabwo zakunda umwuka wera ni utuma ubuzima bw'umwuka bubaho ongera ubeho oh haleluya ongera ubeho mu mwuka ongera ubeho mu mubiri asifiwe sana reka turangirize mu gitabo cya zaburi ijana na kane umurongo wa mirongo itatu reka mbare usoma maze mparangirize dusenga imana ngira ngo se ndavuga byinshi cyane ibyo birahagije ijana na kane ku murongo wa mirongo itatu reka nsoreza ijana na kane umurongo wa mirongo itatu haranditse ngo wohereza umwuka wawe bikagira gute bikaremwa ubutaka usubizaho ubugingo bushya oh haleluya wohereza umwuka wawe bikagira gute oya ni amafaranga yohereza ni inka yohereza yohereza iki umwuka bikaremwa uyu mugabo imana yohereza umwuka maze biremwe agaciro biremwe ubuzima buremwe oh haleluya yohereza umwuka bikaremwa umwuka w'imana ni uw'ibiremwa umwuka w'imana ni uw'ibibeshaho umwuka w'imana ni utanga kubaho umwuka w'imana ni utanga ubuzima umwuka adahari nta buzima ariko itorero ririho kubera ko hariho umwuka wera guhera muri mirongo itatu na gatatu umwuka waramanutse yatanze ubuzima kugeza n'uyu munsi itorero ririho kubera ko hari umwuka wera yohereza umwuka wera bikaremwa mu rugo rwawe umwuka wera maze maze biremwe ubuzima bwawe bubeho kubera umwuka wera imana ishimye cyane abakomeye ntibabishobora basobanu ntibabishobora bene wanjye nzabananira ariko umwuka wera araza bikaremeka bikeme komera imana amashyi menshi cyane oh haleluya icyifuzo mu mugaraba ni umwuka wera kugira ngo azane ubuzima umwuka wera azane ubuzima umwuka wera azane ubuzima umwuka wera ajya azane ubuzima aho butari aho butari umwuka wera aramuzana oh haleluya nakijijwe ahagana muri mirongo cyenda mbatizwa mu mazi menshi cyane na rimwe mbatizwa mu mwuka wera icyenda na kabiri nuko byagiye bibiza biza gutyo maze kubatizwa mu mwuka wera mpinduka mushya nyine namwe murabyumva nari umuhungu w'umugenda w'imbaraga ukorera imana cyane icyenda na kane njya mu gisirikare njyamo kandi nyuze gatoya mu bihe bya jenoside yakorewe abatutsi imiryango yapfuye ngeze mu gisirikare ndi umukristo nkijijwe nuzuye umwuka wera ariko mpageze mpura n'ijwi rya satani ribwira ngo niwibeshye ukavuga ko uri umukirisitu ukavuga ko uri umurokore urapfa ukize amahiri n'imipanga ariko nuvuga ko uri umurokore barakwica satani ambeshya gutyo kubera ko imbuga ko ariko yambeshye ni uko atari yanyeretse uwo bishe yabivuze ngo neza niho ashingira avuga ko duriya bamwishe duriya bamufunze ntabyo yaranyeretse ntabyo nari nabo nta muntu wari wazize ko ari umurokore nta muntu wari wazize ko ari umukirisitu ntabyo nabonye noneho ngo ashingiraho abimbwira niyo mpamvu uvuga ngo niko yabeshye hanyuma rero ndagenda ndatuza mba umukristo w'umutima udashaka kubivuga udashaka kubigaragaza ndetse ntangira no kugendera mu nzira zimwe na zimwe nk'iz'abacu bagenderamo umwuka wararigendera ubuzima burashira iyo umwuka agiye ubuzima burashira umwuka wera iyo agiye ubuzima burarangira ubuzima burashira bw'umwuka nawe njya mu ntege nke nk'abandi ntangira kurya ntasenze ntangira kuryama ntasenze ntasenga abo turyamanye bakabyumva
ngira intege nke nyine zisanzwe z'abandi ubuzima burashira ubuzima bw'umwuka burashira ubwo umubiri bwabuhari ariko bw'umwuka ari ntabwo cyane gatanu nuko nari imeze nibuka umunsi umwari igihe batuzaniye itabi hanyuma nanjye mfata ipaki ariko gifashe umwuka umutima urambwira ngo ugeze aho wanywa n'itabi mpita ndiha abagenzi banjye duhembwa umushahara wa mbere twakoze ikigare baravuga ngo tujye kuyanywera turagenda abasirikare baraha cyangwa n'ababayeho barabizi duhembwa tujye kuyanywera uyu ni umushahara wa mbere turagenda tugeze mu kabari tubaturishije baduha amapirimusi nanjye yajya ndayifata nyirifata numva ijwi ribwiye ngo ugeze aho wanywa inzoga nditereka ku meza ntasomyeho mpitangira gutya ndanyenyemba ndasohoka ndagenda ndayibasigira basigara binywera barambura nibanga byagenze ariko urumva ubuzima bwari bwarahagaze iyo umwuka bwari burashi muri ingera muze ngo musabe ngo garuka haleluya turimo turavuga ngo ongera ubeho nubwo tubivuga tukabisakuza cyane ariko nta mwuka ntabwo bishoboka nta wera nta buzima ubuzima bwa gikristo bushingiye ku mwuka wera ibindi byose nawe wabikora nk'uko abandi babikora ariko umwuka wera ni wo utuza ni wo ushyira ubuzima muri twe bigatuma twumva imana muri twe ndangije ndasohoka ngenda nayinyoye bari basigira bataha banyoye basize amafaranga bayamaze barambwira bati wagenze kuba dutaye ndabihorera muri iyo minsi icyo gihe twabaga hano ku irebero hano haruguru ku irebero niho twabaga mu bajandarume bitwaga interfos niho nakoreraga noneho nza kumanuka ntembe ku wa kabiri ngera ahantu bita mu gashekero ku rusengero make narimo nitemberera sinari nzi kigali ni ubwa mbere nari nayinjiyemo nyine ndi umujandarume hanyuma ngeze aho mu gashekero numva harimo haravugamo ingoma basenga ndamanuka mpagera ku muryango mbaza umuntu wari uhagaze ndamubaza ntaha nihe arambwira ngo ni muri adeperi resitora ni muri mudugudu ati gashekero ese umuntu yemerewe kwinjira mu uwo ari we wese ati karibu ngwino ninjira nkagenda nicara hariya inyuma nicaramo hagati hari abantu benshi ni agasengero gato ariko harimo abantu benshi nicaramo inyuma niyoberanyije nari nambaye sivire ntabwo bari bamenye ariko nicaye ndebye imbere mbere mpita mbona umuntu nzi w'iwacu aho twavukaga yari yicaye imbere ndamubona ndamenye hanyuma rero barari bubyutse barasenga batangira kuzura umwuka wera nanjye nicaye nkajya numva harimo utuntu tw'udusashi tw'udushashi tumurita ngira ngo abigeze batunga nk'amajerekani y'amavuta ngira ngo akantu ugiye kuvuga barakazi ikijerekani cyabitse amavuta iyo utacyogeje ariko warayamazemo ariko utahacyogeje hari utuvuta tugenda tukarekera mu nguni z'ikijerekani hari utuvuta tugenda mu mpande tukarekeramo hari utugenda tukareka mu ndiba twatura utapfa gusuka ngo dupfe kuza tukagenda tukumiramo niyo wakibika imyaka icumi haleluya nanjye nicara aho muri iryo teraniro batangiye gucana umuriro w'umwuka wera utuvuta twagiye twumira twa tundi twamuzanaga n'urimwe twa tundi tutangira kugenda tuyaga kubera ko twumvise umuriro w'umwuka wera noneho batangiye gusenga bari mu mwuka nanjye tubatwayaze tutangira kuyaga nkajya n'umutu nanjye turafata kumva nanjye ndimo ndagiramo umutima ukambwira ngo ibyo ni ibiki bigira karama nkongera nkitonda ariko bagashyushya bagasenga nkajya kuvuga ngo turaje twaza umutima ukambwira ngo kandi ngo urasebera hano ngo wibuke ibyaha byawe n'intege nke zawe mpita nyuma w'umujyi akorabwira ngo ngende mbwira uriya muntu wicaye hariya mubwira ba wundi nabonye nzi ubu ni umupasiteri twa sitarato ndamubwira ngo ngende mubwirire ko hariya hari umuntu umushaka kandi nonaha aramubwira sitarato aramubwira ngo mubwira aze mu biro ndatambuka njya mu biro
ambaza nyine turamenya na turaboberana turicara tamakuru ni meza ndamugana ikintu gutumirije rero si kindi ndashaka kwihana ndashaka kwezwa ndashaka kwihana nkezwa katungana nuko ndamwaturira ndezwa integeke zose nibyo nazikoreye byose nuko arangije aransengera haleluya maze kwezwa rero nahindukira ngaruka mu iterana uko nari nkuye atakijwe cya satani kimbwira ngo ibyo wigira ni ibiki kuko satani ari mukojeje isoni iyo tumaze kwihana tumaze kwatura urubanza rwa satani ruba rurangiriye aho kubera ko imana ni inyembabazi haleluya ubwo ndagaruka ariko meze nk'umurambo wagiye w'umutsi wagiye w'inyama wagiye w'umubiri ariko udafite umwuka byabiri twasomye hari nicaramo rero barasenga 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 bahamagaye abashaka kuzura umwuka wera najya mitanze imbere ndapfukama kubera ko rero nyine narigeze kubatizwamo ntabwo byatinze najya mpamuzuye umwuka wera ndongera mvuga mu ndimi nongera mbaho ubuzima burakaruka yohereza umwuka wayo bikagira gute bikaremwa nanjye ndongera ndaremwa ndongera mbaho ndongera ngira ubuzima bw'umwuka ongerwaho mu izina rya Yesu hanyuma rero turasenga dusoje nashye umutima urambwira ngo ibira bitahana he ndazamuka ngeze ku irebero umutima urambwira ngo niba ugeshye ukabivuga barakwica nuko ndagenda njya hirya njya mu ishyamba ryari kandi umusirikare duhuye numva ndashaka kumubwira ngo Yesu ni umwami numva birambyibyemo nkajya nitugatuga numva nenda guturika hanyuma nyine n'umuntu wabatijwe mu mwuka wera wuzuye umwuka wera vuba nkahita niruka ndagenda njya mu bihuru mu ishyamba ryari hirya ndagenda mbwiriza ibiti ndabibwiriza mbwiriza ibiti mbwiriza ibihuru mbwiriza ubutumwa bwiza mbwira ko Yesu ari umwami birangije nguhe agacuho ndatangaza ndaryama ndangije mu gitondo nikomereza ubuzima ariko ku wa kane noneho ndazinduka nsubira mu gashyekero ndazinduka mageze noneho turasenga uwo munsi noneho ndasaranguka byaba n'uruzi nk'uko wera cyane ibintu birakomera abantu umwanya ndanabwiriza nuko mbaha ubuhamya ndababwira ndangije rero ndataha muri iryo joro ndagenda ndyamye epfuka mu gahema kanjye nararagamo nararaga n'undi mugabo n'undi muhungu nawe wari umurokore nawe warihishe umeze nkanjye kandi turarana ku kariri kamwe umupasiteri witwa mugabo ngira ngo muramuzi ayobora hariya ahitwa Inyanza wa wundi bigi ufite akaboko barashe abenshi muramuzi niwe twabanaga muri ako gahema tutaziranye ko twese turi abakirisitu turyamye rero muri ako gatanda twari twarafaguritse njyewe ndi mu mwuka mwinshi ntangira kuzura umwuka wera ariko mu mutima kugira ngo umugabo atabimenye ntangira kuririmba indirimbo ya 35 ivuga ngo ni Yesu wagize kuba umuvandimwe ndayiririmba ndayiririmba ariko mu mutima ntashaka kubisohora mugabo nawe turyamanye nawe umwuka atangira kuwuzura umwuka wanjye nuwe itangira gukururana umwuka aramenyana kubera ko umwuka ari umwe turuzura umwuka tutavuga ducecetse ducecetse tumerage ibipirizo bamaze guhaga cyane ngeze ahandavuga ngo mu ijuru abera bazamurika mu izuba nagiye kumva numva mugabo araturitse atera haleluya arazamuka yikubita hejuru mu gahema aragaruka yikubitaho nanjye ndazamuka ntera haleluya ndagaruka yikubitaho agatanda karahimba kuzura umwuka wera induru ziravuga umwuka waraza mu buzima umwuka waraza mu mpinduka wa mpinduka zaboneka nta mwuka wera waje yohereza umwuka bikaremwa kuzura umwuka wera tuvuga mu ndimi tukajya tureba tukuzuzwa